Le bruit de la conscience. Minuit sonnait au clocher du village. La ruine rayonna sans cesse à noir. Ces murailles arrêtaient de voiser de l'eau de pommes de terre. Numvisemo voisin gusa. Yewe, reka ngo ibyanjye. Urakoze. Dore ibuye ryari rikuvunnye kandi. Ndarifata ntaryumvise. Wakwishinga yakwirirwamo ibi tukarara. Oya, ko dufite inka se, ko dufite amata? Yagendaga ku ndege hejuru. Matabaro umwe wagiye i Burayi, Kagame yajyaga yandikaho Kagame Alex. Ngo yagiye ku ndege hejuru, yayigurukiyeho ngo abone uko yigererayo, baramwanze ngo ndibumujyana. Indege ibaye ihagaze, barayihagurukije, Matabaro we yasimbukiyeho. Nuko baramurerembana, babona ageze i Buraya igiye kugwa, abana we yageze hasi. Nguyu ni ndera ngo ni Matabaro, Matabaro ugeze hano uti? Ibyo bisigo nabyumvaga. None se Matabaro hari yageze i Burayi abahate kandi yari yagiye ko n'ubu ngubu bajya bavuga ngo kwigisha Matabaro ni uguta inyuma ya Huye, ngo nta bwenge. None se yageze i Burayi abahate? Ako yajyaga ataraga mu nzira aka ka bonjour. Ngo yagakuye mu nzira. Akandi? Bonsoir. Bonsoir. Ouvre la porte yabikuye. Ubwo ouvre la porte bivuga? Kingura urugi. No gukomanga si ubwo gute mwarimbaga nka gute? Nahuye na Padiri Andoni mu muhanda ujya ku Nyundo. Urajya hese Padiri Andoni? Nigiriye ku Nyundo, ikirato kirarya umucanga, amasogisi ararya umurundi, karuvati iratema igituza, ingofero iratema ikirere, ayikondera wararaye. Nuko mugahita muhamiriza? Yego. None se aho ngaho sawa. Icyo gihe ariko bwa Padiri Deogratias Mbandimfura. Mbanda imfura yarakwigishije? Niwe watuyobora hariya kugira ari padiri mukuru wabo. Ah. Ariko uwitwa Bariteremiya Itereme. Bayitereme namwumvaga, namufashe. Uretse padiri mukuru we wa Bayitereme, icyo gihe hari Musenyeri Garasi. Classe wira za Gitarama, Leo classe. Yego. Ah. Noneho padiri waho wera wari padiri mukuru kubwo bw'uwo musenyeri yari yitwa Wunzigiri. Uwo Wunzigiri namubonye bariya ku Nyundo, ari umupadiri ushaje. Yari umuzungu ariko. Umuzungu. Na Mbandi w'imfura. Yego, Mbandimfura Deogratias ni uwirabura. Apolinari Rwagema ni uwirabura. Ehe, ni Gasipari Mudasobwa nawe abapadiri b'aho ngaho bose ndabazi. Ariko abo bose barapfuye. Abenshi menya barapfuye, singira. Nduza Apolinari we yapfuye ku na Kirijoroji na Ntoni twamuririmbaga mu mbyino z'urwungo twahuye na Padiri Antoni. Gute mwarimbaga nka gute? Nahuye na Padiri Antoni mu muhanda ujya ku Nyundo. Urajya hese Padiri Antoni? Nigiriye ku Nyundo, ikirato kirarya umucanga, amasogisi ararya umurundi, karuvati iratema igituza, ingofero iratema ikirere, ayikondera wararaye. Nuko mugahita muhamiriza? Yego. None se aho ngaho nta bintu by'ibikoresho, tuvuge nk'amayugi cyangwa n'ibindi bintu byo abantu intore mwabaga mufite? Mwari abanyeshuri. None se padiri mwamuririmbaga kubera iki? Yari umuntu ufite ibintu bidasanzwe wenda? Muririmbiraga ko twabaga tumukunze, ari padiri mukuru wacu. Ah, wo ku Nyundo. Ah. Rero urupfu rwabo, bapfuye baguye mu bari mu Kanage, bari kuri noza kuri moto bombi, Padiri Antoni na Padiri Rwagema. Bazize impanuka? Impanuka niyo. Ye baba we, iriya za Kayove. Oh. Ubwo icyo gihe bari bagiye gukora iki? Bari bagiye gusoma misa? Bagendaga bagiye nyine iyo ngiyo kusuhuza padiri bari no gutanga ubutumwa. Ahubwo Padiri Antoni se ni iki umwibukiraho wenda kidasanzwe? Gituma n'ubu ngubu ukibuka n'ibintu mwamuririmbagaho. Icyo twamuririmbagaho, namwibukiraga no kumureba isano ye gusa. Yari mwiza. Kumwitegereza ngabona nigeze umutima wawe wikundiye aho. Hari ukuntu abakobwa babona nk'umupadiri ngo mwiza ufite uburanga, akavuga ngo uyu yapfuye ubusa, ngo ntabwo akaba yaragiye mu gipadiri. Ntiwasaga namwe mwaravugaga ibyo? Oya, oya, oya. Twari turi abizera bagaturika batoroshye. Ntabwo mwashobora kubona umupadiri afite nk'ibigango mukavuga uti akaba yararongoye? Oya, ibyo ntabwo twabitekerezaga, kandi natwe twashaka kuja kwibera ababikira. Nawe washatse kuba umubikira, ubuzwa n'iki se? Ubu haje agasore kaba karakwanuye. Imbano y'Imana itangiye. Aya ni umusore rwese, buriya ni agasore. Oya, ni ukuvuga ngo wowe ashaka kuba umubikira n'Imana ibishaka, habaje agasore kaba karagutwaye. Imana ntiyabishaka. Ishaka mba naragiye. Cyakora byo byiza nibyo rwose. Uzi ko n'abasore aba ugiye mu mupadiri amaze kwambikwa, kogoshwa tensura ubwo. Kogoshwa iki? Tensura. Tensura se ni iki? Aho bageze ukarisitiya bakahogosha iki, barahogoshaga. None ku mutwe w'umupadiri bashyiraho ukarisitiya, barangiza bakawogosha tensura? Bashyiraga hano, bakahogosha gutya. Ibyo rero twabyitaga tensura. Ngo none wari ugiye kumbwira ngo wowe wogoshe tensura? Waragendaga. Ya, ku Nyundo hari umufaratiri bari bamaze kogosha tensura nyine, yitwa, twamwitaga Nyamaswa. Yari mubi? W'umutwe. Yari umutwe. Yari umutwa. Bitwa abasigajwe inyuma n'amateka. None burya bari abantu nubwo babita abasigajwe inyuma n'amateka, hari aho bari Abari bakomeye. Bakomeye, ni uko gusa ibyo bigiye bikomeye. Ariko yageze aho ngo bagiye kurengera bene wabo, ngo bari kubica nabi, bari kubica abatwa batagira akamaro, bagiye kubarengera. Ikanzu ayikuramo, ayiterera Bigira Umwami tureba n'amaso. Uhari uwo munsi? Arigenda. Ubwo Bigira Umwami yitwaye ate bamutereye ikanzu? Yakiye, yari kubigenza ibye. Kandi niwe wari waramuhaye ubupadiri. Wari ushatse kugira kumuhereza. Bigira Umwami, uwo mupadiri niwe wari waramuhaye ubupadiri? Yari niwe bigaga hariya ku Nyundo mu bafana. Ari umufuratiri? Eh. None se ubwo iwabo hari ese uwo Nyamaswa? Uwo Nyamaswa numvaga ngo yakomokaga mu Rugerero, ariko ntabwo nari mbazi neza. Numvaga gusa gutyo, ntabwo nari mbazi. None se kuko yagezeyo yita kuri bene wabo cyangwa ntabwo wenda? Ntacyo mbiziho, niba yarabitayeho, niba yarikurikiriye ibyo akajya kwigira ahandi. Nabitekereje. Harya ufite imyaka wavutse ngo muri 30 na kangahe? 39. Okay. Ubwo mfite 81 kuno mu Rwanda, 82. No, kukomeye se nkaba mbona unashabutse cyane? Ubu ndakomeye. Ntukuri da. Ndakomeye. Muri 2014 naravunitse, nanubiye mu ntego wangiri nayo, nkaba narwaye n'umuvuduko. Ndakomeye. Wavunwe n'iki? Nabubiye kwahirira inka. Ngahumva rwose umukecuru wahirira inka uri kumva woroheje. Uretse ko muri 2014. Si ejo bundi se? Ayiwe Matayo we, uzi ko waba umwanzi wanjye. Oya, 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 nose naba umwanzi wawe kandi? Umwanzi wanjye nyine wo kuvuga ngo ndajya. Uri nyogokuru wanjye, ndumva wiganye na nyogokuru. Oya, ukurikije ukuntu usabana n'ukuntu wibuka ibintu, sinzi ibanga nyine, ni ibiryo wariye, ni imibereho, ni iki? Natunzwe n'iki ko ari igitoke cya mazizi? Bigatuma Umutsima w'amasaka. ugikomeye gutyo, ujijutse gutyo. Hanyuma rero ubu uravunitse, wagiye kwahirira inka? Impanuka ku mukingo. Nikubita hasi, nuko bambwira ko ari umuvuduko gwabiteye, kuko nahageze ndaserera hasi mba namanutse. Ubwo rero ndaha gusa gutyo imvune yanjye. Oh, ni ukwihangana. Amaso barahuma. Ndagenda ngo ngiye kuyogesha kuryoshya, noneho ngo urabona rero. Hehe ubwo ni he wagiye? Ari igisenyera. Bagize baryogesheje. Ati nyuma y'iminsi 15 zo kuzaze, mbageze basanga byaramukurusha. Anyereza i Kabgayi, mbere igiceri cyanjye ari i Kabgayi. Oh. Noneho nishingira Uwiteka ati: "Mana, niba uzi ko nagusenze ijisho rya." Ubwo yagiye ku ndege hejuru, yayigurukiyeho ngo abone uko yigererayo, baramwanze ngo ndi bumujyana. Indege ibaye ihagaze. Barayihagurukije, Matabaro we yasimbukiyeho. Nuko baramurerembana, babona ageze i Buraya igiye kugwa, abana we yageze hasi. Nguyu ni ngo ni Matabaro. Matabaro, ugeze hano ute? Ibyo bisigo nabyumvaga. None se Matabaro hari yageze i Burayi abahate, kandi yari yagiye ko n'ubu ngubu bajya bavuga ngo kwigisha Matabaro ni uguta inyuma ya Huye, ngo nta bwenge. None se yageze i Burayi abahate? Ako yajyaga ataraga mu nzu aka ka bonjour ngo yagakuye mu nzu. Akandi? Bonsoir. Bonsoir. Ouvrez la porte yabikuye. Ubwo ouvre la porte bivuga? Kingura urugi. No gukomanga se ubwo ibyo byitwa ngo iki? Oya, icyo ndangije. Taper la porte. Ariko ouvre la porte urumva urabizi, ntabwo abana benshi tungana bazi Igifaransa. Oya, benshi se. Wowe wanakigisha buriya. Oya. Niko bimeze. Akukigisha. Ubwo ouvre la porte nawe ukagarukira. Ubwo natwaka déclamation nyinshi, hari utwo nagiye mfata mu Nk'utuhe? Nka kamwe konyine. Hasi abana kuke. Ako. À 3 pour savoir on chant. Ka À 3 pour savoir on chant. La première marche devant, la seconde sur la première, la troisième marche derrière. Nanjye sindi kubyumva neza, wabisubiramo? Ka trois quoi? À 3 pour savoir on chant. N'utwo ka trois pour savoir. À 3 pour savoir au champ, la première marche devant, la seconde sur la première, la troisième marche derrière. Ni ukuvuga ngo kimwe kigenda imbere, ikindi kakigenda hejuru, ikindi kakigenda inyuma. Kigakurikirana. Ah, gusa ka trois ntabwo ndi kubyumva neza. Uko eshatu zijya mu murima. Ah. Mbere ijya imbere, iya kabiri ikurikiraho, iya gatatu ikurikiraho, iraziheruka. Inkoko se ko nzi ko ari poule? Ngezi ko ariko babinyigishije mami kuko na Oya, buriya abantu bazi Igifaransa kundusha barabyumva bo, kuko bimwe narabyumvaga, ariko ibyabanzaga byose nabyumvaga. Urumva ko ndusha Igifaransa rero. Yewe data we. Hmm? Ari ntako umuzungu ugiye kwibira ibirayi. Le de la conscience. Minuit sonnait au clocher du village. La ruine rayonnait sans cesse à noir. Ces murets arrêtaient de voiser de roues de pommes de terre. Numvisemo voise gusa. Yewe, reka ngo ibyanjye. Urakoze. Dore ibuye ryari rikuvunnye kandi. Ndarifata, ntaryumvise. Wakwishinga tukarara. Oya, ko dufite inka se, ko dufite amata, nta kubura. Dore ngizi na soya zireze. Yego. Ahubwo birahari. Yewe, reka ushime Kagame koko. Ndamushima se, nambaga na VP y'intuza y'ingoboka. Maze gufata kane ingoboka. Ko wagira se ngo waratinze? Naratinze nyine, kubera sibyo ndakubwiye, si rubanda urwego rwo hasi kugira ngo rwinjire. Urumva ingoboka ngenzi ko bazifata guhera ku myaka 65, keretse niba ntibuka neza. 8 rero ni. Cyangwa nuko bari baraguhaye inka wenda. Oya. Hari icyo nyine. N'ibindi bibazo byabayemo. Wari agakobwa kabaga hano, niko bagize ngo niwe wamfasha. Buriya nari- Ni ukuvuga ngo ubona ingoboka baguhaye na gira inka. Yewe, ubu ufite byinshi byo gushima umuyobozi mukuru. Sinabuzwa n'iki gushima Kagame. Ujya umusengera ko njya numva abandi bamutura Imana? Byo kumusengera igihe cyose nakomeye. Nakomere rwose. No mu bunzi nabagamo, najya mu mahugurwa gacyura ibi. Bitanu. Kamaze iminsi ingahe? Kano gasoya ukagasesha, bamara kugasya ukabona n'agasabune ni N'agasambaza wanakagura erega. Uheruka kukarya agasambaza? Ejo. Reka da, n'akanyama. Inyama zinahirisha iki kuba amafaranga gakarishye? Ibyo birumvikana, none se isambaza? Kiro kiri kugura 3000, mwa bagabo mwe, koko 3000 bwanjye nabitanga ku kiro cy'inyama? None se isambaza zo ubwo sinumvise ngo ejo Igisenyi sinabonaga ari 4, waguze cyangwa waguze nk'utwa 400 birangiriraho? Kugura twa 200, ngafatisha akajumba, naba nakabonye ndakabonye nuko. Oya, ariko ibishyimbo birahari ubu ngubu, inzara igiye kuba ishize. Bajya bavuga ngo nta mworo wa Kamena. Muri wa Kamena se ibi ni ibishyimbo koko byavuga ngo byagutunga iminsi ingahe? Cyakora si byinshi, ntabwo byeze cyane. Riba nuko byifashe. Byarumbijwe n'iki? Ngo ni imvura yabirumbije yaguye nyinshi. Ah. Nta kundi, ibyo byo ni ibiza, nta kundi. Yewe, reka njye i Nyamyumba. Nyamyumba. Harya ubu hano ni mubaki? Hari ukuntu nk'ari hafi ari mu Banyoni nyine, kuri kariya gasozi ko hafi iwacu hatuye cyane Abanyoni. Hirya hari Abadaha, hirya hari sinibuka hari Abanyamayago. Abanyamayago. Nyine baturanye n'Abanyoni. None hano ho ni mubaki? Siko ari Abayaka. Nabo ariko Abayaka ni benshi burya. Ejo bari kubandanya kubera ngo niriya mu Burambo ngo barahari. Ni uko Kivumu bariye. Nyine za Kivumu. Hano ni mu Bayaka. Reka mve mu Bayaka rero. Abayaka ngo niba ngo bagira bati ngo niba ngo sinzi, hari ukuntu babavuga nyine, mbese ngo niba ngo sinzi. Ejo nzajya gushaka umusaza w'Umuyaka bampaye nimero abimbwire neza. Ibyo kuburana siko Abayaka bamwe ko ari Abanyamahugu. Abayaka hamwe n'Abanyamahugu wasanga, ariko na mugabo we yari ameze. Yapfuye ari umuzama kabisa. Yapfuye ari Umuzama wuzuye. Umuzama ni iki? Umuntu ugezweho utita ku Umusirimu mbese. Utita ku bibonetse byose. Ariko nawe uri umuzama. Ari abakene, ariko yapfuye atazi kwirirwa ari kuja gushegura. Ni ukuri. Oya, ikigaragara umutima wawe mwiza ntago. Ubwanjye yapfuye twavuganye kabiri. Kuvugana nabi kandi ubundi izibana zikomanya amahembe buri munsi. Oh, kabiri gusa nibwo umugabo yakubwiye nabi? Ubwo ntiyigeze agukubita? Yangubise urushyi rumwe ke. Oya, urushyi rwo ni Yankubitiye ibuyaka. Ibuyaka. Yaramaze gusinda. Byo birumvikana, kabugezemo agomba kukwereka ko ari umugabo. Erega ngo n'umugabo udakubita umugore ajya ababwira ati: "We ntacyo uri cyo." Ngo ni inyandada. Ntabwo bajyaga babibwira umugabo wawe? Yarasobanutse kandi nawe erega wumva umuntu wabanye na babigira umwami ajije. Niba nabanye nawe, we yabanye nawe. We ntabwo yari yarize ngo ageze ku rwego rwawe. We yari yageze mu wa kangahe? Yize intuza, yize ikigoroba muri babandi biga gusoma no kwandika. Ah, ryari muri ibyo bihe se cyangwa vuba aha ngaha? Ibyo bihe. Ese burya kwiga ikigoroba ni Yahozeho. Nari nzi ko ari iby'ubu. Oya, Bavuze ngo umuntu yize ikigoroba byahereye muri ku Nyundo babaga barataye amashuri, bigishwaga n'umubikira witwaga Mama Ernest. Merete ubu yari yapfuye, yari umuzungukazi. Yari umuzungukazi. Ari uwo mu kihe gihugu? Ntacyo mbizi, numva ari uko ari umunyaburaya ko. Okay. Ernest n'uwitwaga Mama Suzana bari abantu. Ariko uzi ko hari akaririmbo abana bateraga ngo mama ni umubikira, ngo Suzana, bakabishyira mu, wasanga atari bo baririmbaga cyane, mwe mwakaririmbaga bya kirisezi? Oya. Kera ibyo ngibyo, ariko ntabwo. Nzabishaka buriya, ariko hari igihe nzagaruka wabyibutse ngo mama ni umubikira, abana bacu ni ababikira, ngo Suzana nyine hari ukuntu bavugagamo Suzana. Mama Suzana. Ntabwo ibyo nabyibuka naje. Oya, ntabwo wari wajijirwa. Namaze gusaza. Reka, ntiwari wasaza. Miremire yo kwibuka ibya kera. Yabibuze. Umuzimu naza kunzutsa nitabe nikirize vuba vuba. Ntuzi undi sibyo? Mama. Ntuzi undi sibyo? Abazimu ntibatsirwe. None. Ku nyamara ni ba sogokuru boze, si abacu. Ntibaza ko kuri wacu, ariko ntukibabona kandi nduzi n'aho bari. Oya, niba batari mu ijuru bari muri pugatori cyangwa mu Bigatore ndigikora buno. Reka da, purigatori si yagiye? Nawe urabyumva ko pigatori itakihari. Oya, keretse wenda nk'abatayemera, ariko nko mu Bagatulika ngira ngo purigatori iracyariho, nibyo ndi kuvuga nyine. Ariko mu b'iki gihe rero ngo pigatori ndayo urakibona uruhumekero. Yecu, reka ngende.